Cyane Zakayo aravuga ngo: "Sinabasha kubona uyu mugabo wita Yesu, kuko abantu bamukeneye ni benshi, kandi nanjye uyu munsi byange bikunde, nanjye ndashaka kureba Yesu." Bibiliya iravuga ngo Zakayo agakiza kari katashye muri we. Ndagira ngo nkubwire ngo Zakayo aravuga ngo: "Bano bantu ntabwo batuma nireba Yesu, kandi mfite ishyaka ryo kureba nde? Yesu." Haleluya! Uyu munsi ushobora gukizwa uvuga ngo ndashaka gukora kuri Yesu imbere, uramubwira ngo baho. Imana iravuze ngo ni mu izina rya Yesu. Turasenze cyane. Waba uri umukobwa, waba uri umupapa, waba uri umusore, waba ufite uburwayi cyane umaze igihe kirekire, ariko umukuru Imana ivuze ngo iraguhembuye. Imana izanye ijambo ry'Imana rikubwira ngo iraguhembuye mu izina rya Yesu. Akira ijambo ry'ihumure ko Imana igukijije. Pera wa sire dragide bone wa era heta sara gide bone wa. Imana ishimwe. Turasenze imbaraga z'Imana. Iguhaye ubuzima buzima, nta buzima wari ufite, ariko Imana itubwiye ngo iki? Yatubwiye ngo duhigire imihigo twahize. Imana ishimwe, amen. Amen. Haleluya, Imana ishimwe. Iri jambo dusomye riboneka muri Nawumu, ibiryo byaho ni bibiri. Hanyuma ugomeze usome hasi, uraza kubona icyo Imana igushakaho. Imana ishimwe. Umuririmbyi aravuga ngo: "Nabonye umukunzi mwiza." Yes, reka twongere tubahe ikaze mwese abakurikiye Icyumba TV. Turi kumwe n'umushyitsi musangwa, kuko ntekereza ko ntabwo ari ubwa mbere, si n'ubwa kabiri, ahubwo ni inshuro nyinshi tumwakira uyu mukozi w'Imana. Ntatinze rero, reka mbanzemo umwanya abasuhuze, abibwire, narangiza nadusengera Imana, ubundi duhite dukomeza tubagezaho impamvu tumwakiriye mu izina rya Yesu. Karibu, umukozi Murakoze w'Imana. cyane, Imana ibahe umugisha. Pasita wamaze kutwakira mu Cyumba TV, turabashuje mu izina rya Yesu Kirisito. Imana ibishimire. Si ubwa mbere tubanye, n'ubundi dusanzwe tubana. Yari umukozi w'Imana Uwambaje Alphonse, guturuka Ikinyinya. Ndi umuvugabutumwa, ndi umuhanuzi w'Imana. Murakoze cyane kutwakira, hanyuma dutangira dusenga. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Turagushimiye Uwiteka Mana Data wa twese, uri Nyiringa, Imana nyir'ijuru n'isi. Turaguhimbaje, wagiye ubana natwe mu minsi yatambutse, mu myaka yashize waraturengeye Mana. Waraturinze, nta gikuba cyacitse, nta magambo menshi yabonetse, ahubwo twabonye amashimwe n'ibitangaza byawe byinshi. Imana uhimbazwe. Hari byinshi wagiye udukorera twabonaga byanze, ariko urabikora nk'Imana. Hari byinshi wagiye uduhereza turabibona, utugira abo kwizera, utari abo kwizerwa. Umwami w'abami, ushyira umusaraba, umushyira umugaragu we ku musaraba, arabambwa, twebwe turemera turabamburwa. Izina ryawe rishimwe. Yazize ibyaha byanjye, azira n'ibyanyu, kugira ngo abashe kutugeza mu bwami bw'Imana. Rero turasenze muri kano ka mwanya, tugiye mu mwanya w'ijambo ry'Imana, kugira ngo mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, urakoze. Muri uyu mwanya rero nemamagara Mwuka Wera kugira azamanuka aganze, kugira amanuka ategeke, imbaraga z'Imana ziganze. Mwuka aragomeze kuruka kandi agomeze kukinyura, agomeze kugicana. Cyumba TV igomeze imenyekane ko ari Imana igaragara. Cyumba TV bamenye ko ari Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Cyumba TV bamenye ko harimo Imana ikiza. Cyumba TV bamenye ko harimo Imana ikora ubukwe. Cyumba TV bamenye ko harimo Imana yubaka. Cyumba TV bamenye ko ari Imana igabura. Cyumba TV era sado benedra gide bone wa power sado benedrome gide. Cyumba TV bamenye ko ari Imana ivuga bikaba. Icyumba TV babone ko ari Imana igaragara. Cyumba TV, umuntu wese uraza kukirana iri jambo ry'Imana cyese gusenga kw'Imana araza guhindurwa amateka, araza guhindurwa izina. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen, amen. Bo rero turakwakira, umukozi w'Imana. Ndagira ngo utugezeho impamba Imana yashyize ku mutima wawe, kuko byanze bikunze ntabwo ujya uza imbokoboko. Hari message uba uzaniye Abanyarwanda ndetse n'abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ariko n'umuntu udashobora kuba yumva Ikinyarwanda ariko akaba ari kumwe n'umuntu ucyumva, yamubwiye ati: "Sobanura ibyo barimo kuvuga, kuko ni ibintu by'ingenzi." Urakoze cyane, mushumba w'Imana, mukozi w'Imana, mugaragu w'Imana Imana yasize amavuta. Urakoze cyane mu kutwakira mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukagende mu rugendo gutyo nta mpamvu ujyanye. Ndagira ngo nkubwire ngo rero nkuzaniye itangazo, cyangwa se nkuzaniye ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu munsi Imana ikuvomerere, uyu munsi Imana ikwiteho. Nzanye ijambo rigaragara muri Nawumu, ibice byaho ni bibiri, umurongo wa mbere. Imana ishimwe. Reka twifashishe umukozi w'Imana abashe kugira ngo adusomere. Imana ishimwe. Turajya tugendana umurongo ku wundi, mubashe kumva ukuntu Imana ikora, mwumve inkuru Imana ibazaniye uyu munsi. Imana izanye ibikomeye cyane, izanye ijambo rivuga ngo abaguhiga uyu munsi Imana irabarwanyije mu izina rya Yesu. Imana ihimbe kandi ihimbazwe. Nahumu 2, ku murongo waho wa mbere, haragira hati: Yego. "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, Imana ishimwe. akamamaza iby'amahoro." Imana iguhe umugisha. Amen. Haravuze ngo dore mu mpinga z'imisozi, haleluya, Amen. ibirenge byuzanye inkuru nziza. Imana ishimwe. Amen. Amen. Ndagira ngo ubwire ngo hari ibyari biguhagurukiye muri iyi minsi. Ndagira ngo ubwire ngo warasenze biranga, uragenda biranga, ariko ijambo ry'Imana, Imana izanye rivuze ngo iki? Dore mu mpinga z'imisozi Imana izanye uwukuramira. Dore mu mpinga z'imisozi Imana izanye uwugufata amaboko. Wari warabuze umuntu wagufata amaboko, abantu bose bari baragutaye, abantu bose bari baragusize, wari usigaye mu kigeragezo wenyine, wari usigaye mu kibazo wenyine, ahari wumva ko wapfuye, ahari wumva ko utakiriho. Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo dore Imana yohereje ibirenge byiza, Imana yohereje umuntu uragutabara, Imana yohereje umuntu ugiye gukura ku musozi wicayeho. Nagira ngo nkubwire ngo dukurikiranye mu Cyumba TV, Imana izanye ijambo rivuga ngo uyu munsi Imana ije kukwitaho, uyu munsi Imana ikoherereje umufasha mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha pera wasire dragidebo. Imana izanye ibirenge bikoherereza by'umufasha, Imana iguha umugisha. Amen. Akomeza. Yuda we, komeza ibirori byawe byera. Yego. Higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe. Hanyuma aravuze ngo Yuda we, komeza ibirori byawe byera. Umva kano kantu rero sasa. Imana iravuze ngo komeza ibirori byawe bigize gutera Byera. Ntabwo ivuze ngo komeza ibirori bibi, ntivuze ngo komeza ibirori by'ubusambanyi, ntivuze ngo komeza ibirori by'ubusinzi, ntivuze ngo komeza ibirori by'ibi ubwoshye ibiganiro bibi. Yavuze ngo Yuda we, komeza ibirori byawe bigize gute? Byera. Byeshejwe n'iki? N'Imana. Haleluya. Higura imihigo wagize gute di? Wahize. Wahize. Imana ishimwe. Umva kano kantu. Iravuze ngo higura imihigo yawe wahize, kuko ibyo Imana yavuga intebe birasohoye mu izina rya Yesu. Umugaragu w'Imana watwakiriye kandi watwakiriye muri Cyumba TV, Imana iravuze ngo igiye guhigura imihigo wahize, kuko igihe cyo guhigira kigiye kugera, kuko Imana ije guhindura amateka ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Hanyuma mbwira abadukurikiranye, ndababwira ngo bahigure imihigo bahize, kuko igihe cyo guhigura cyageze, kuko Imana ije kukubatabara kandi Imana izanye abamarayika bo kubagira neza. Hanyuma ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hahigura imihigo wahize, kuko umunyabibi atazagira gute? Haleluya, haleluya. Atazongera kuboneka, atazongera kuboneka iwawe. Uhari ushobora kuba wasenze ariko dayimoni akitabika mu mugisha wawe. Ahari ushobora kuba warabanye n'Imana ariko dayimoni akagukura mu mugisha w'Imana. Ariko nagira ngo ubwire ngo uyu mugoroba, aya masaha turi guhamagara ineza y'Imana. Waba uryamye, waba uri kugenda mu modoka, waba wicaye uri gukurikirana Icyumba TV, nagira ngo ubwire ngo wumvire ijambo ry'Imana. Yavuze ngo Yuda we, komeza urugero byera. Haleluya, haleluya. Uyu munsi Imana iravuze ngo we mubyeyi, komeza ibirori byawe byera, kuko Imana iguhaye urugo ruzima. Ndagira ngo ubwire ngo we mukobwa, komeza ibirori byawe byera, kuko Imana iguhaye urugo ruzima. Bari barakwiciye ubukwe, ariko umva ijambo ry'Imana rivuze, yavuze ngo komeza ibirori byawe byera. Uyu munsi Imana izanye ubukwe buzima, Imana izanye umusore mwiza, ariko niko Imana ivuze. Ariko yavuze ngo hepfo gato cyane, yavuze ngo higura imihigo wahize, kuko Imana igukoreye ubukwe. Haleluya, haleluya. Ufite imihigo wahize ariko guhigura byaranze, ariko Imana iravuze ngo mbese ufite ikibereho kugira ngo Imana iguhereze ni uko ubanza kurekura. Ntabwo Imana yampereza ngifite bira mu ntoki, Imana ntiyampereza ngifite mikorofone mu ntoki, byose ndabaza nkabishyira hasi, Imana ikabona kumpereza. Bishatse kuvuga iki? Ugiye kubisanisha n'iri jambo rivuze ngo higura imihigo wahize. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Wowe uri kudukurikirana, we wari ukakaye mu mutima, we wari ufite agati intimba mu mutima, wari ufite agahinda mu mutima, Imana ijambo rivuga ngo higura imihigo wahize, kuko Imana ikugeneza mu izina rya Yesu. Imana iragutabaye, Imana ikwitayeho, Imana irakwimanye pera wasire dragide borewa. Imana irakwimanye, Imana ikoze ibikomeye, Imana ikoze ibirenze bya bindi wabonaga bidashoboka. Ibyo ngibyo Imana irabishoboye. Hahandi wabonaga ari ufite uburwayi, ubwo ngubwo Imana irabukijije. Hanyuma genda uhigure imihigo wahize, kuko Imana igukoze ibikomeye, Imana irakubakiye, Imana iguhaye ubuzima buzima. Nta buzima wari ufite, ariko Imana itubwiye ngo iki? Yatubwiye ngo duhigure imihigo twahize. Imana ishimwe. Amen. Amen. Haleluya, Imana ishimwe. Iri jambo dusomye riboneka muri Nawumu, ibibyo byaho ni bibiri. Hanyuma ugomeze usome hasi, uraza kubona icyo Imana igushakaho. Imana ishimwe. Umuririmbyi arongera avuga ngo nabonye umukunzi mwiza, yarankunze namuzi, yafatishije umugozi, hari rwo rukundo rwe. Haleluya, Imana ishimwe. Umuririmbyi yaririmbye neza aravuga ngo yabonye umukunzi mwiza. Haleluya. Ngo yarankunze. Nawe Yesu yaragukunze, aragupfira kugira ku musaraba. Yesu yaragukunze, ajya kwambara ikamba mu mahwa. Yesu yaragukunze, yambara urubindo ku manywa y'ihangu. Ariko ngo Yesu ahageze aragukunda, ngo yagufatishije umugozi w'ikiyemwe, umugozi w'ineza. Haleluya. Ngo ari rwo rukundo rwe. Ndakwinginze mugaragu w'Imana, ndakwinginze we muntu usenga Imana ku manywa nijoro. Nubwo ubona uri kugeragezwa, ariko Imana yavuze ngo yagufatishije umugozi wayo w'ineza. Mvugira ngo haleluya, haleluya. We muntu uri gufashwa, ndi kumva Imana iri gukora imirimo ku manywa na nijoro. Ku manywa nawe uririmba, nijoro marira aratemba, kumara ubwoba, kumara umucyo. Haleluya, Imana ishimwe. Nayo mubwire ngo nijoro ntugire ubwoba, nijoro ikubera itabaza, ku manywa ikakubera umutaka, izagukiza imvura, nijoro ikakubera itabaza, Imana ikakubera urumuri nubwo wagenda uri mu mwijima. Ariko Imana yavuze ngo ikoherereje umufasha. Yesu yaravuze ngo ntabwo mbasize mwenyine, ngo ariko simbasize nk'ipfubyi, mbasigiye umufasha, umufasha uzabafasha, uwo mufasha mboherereje azabana namwe ku manywa na nijoro, uwo mufasha mboherereje azabaha ibyo kurya, uwo mufasha mboherereje ntazabasiga nk'ipfubyi, uwo mufasha mboherereje azabagirira neza, azabaha ibyo kurya, azabaha ibyo kwambara, uwo mufasha mboherereje azatuma ubukwe buba, azatuma ingo zubakwa, umufasha mboherereje azatuma ibyanyu byari byarapfuye byongera bizuka mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma hari umuririmbyi wese kuri mavuga ngo najyaga njya kuvumba amashimwe y'abantu. Uyu munsi wajya kuva mu mashimwe y'abantu, ugaca mu idirishya kureba abandi bashima, ariko nzanye itangazo rivuga ngo iyi Imana iguha ikintu bita amashimwe, iyi Imana iguha amashimwe ufatanye n'abanzi baguhigaga. Haleluya, haleluya. Imana iguha amashimwe afatika, Imana iguha amashimwe atuma abari baragiye bagaruka, Imana iguha amashimwe atuma guhuza n'ab'umugisha. Hari umugisha wari warifunze, ariko umva ukuntu Imana ivuze, uyu mugisha wari warifunze Imana irawufunguye mu izina rya Yesu. Kubaho utari ufite, Imana iguhe kubaho, uburwayi ufite, Imana iguhe gukira mu izina rya Yesu Kristo, kuko niko ijambo ry'Imana rivuze. Yavuze ngo ntabwo uzicwa n'umwuma, yavuze ngo ntabwo uzicwa n'inzara, iravuze ngo nzakugaburira, iravuze ngo nzakwitaho, iravuze ngo izakora ibikomeye, iravuze ngo nzakomora ibikomere, yavuze ngo nzakugirira neza. Ahari wabonaga bitari gushoboka, ahari mu byo wabonaga nta kintu gihari, ariko Imana iravuze ngo uyu munsi, yavuze ngo muri aya matano y'umugisha Imana ije gukorana nawe. Haleluya, haleluya. Igihe kimwe umugabo nkunda, igihe kimwe Zakayo ngo yari arimo aragenda, ngo yari arimo yitambukira, ngo yumva inkuru y'uko Yesu ngo agiye guca aho hantu. Amen, haleluya. Ngo yumvise Yesu agiye guca aho hantu, hanyuma ngo arangiye ngo yigira inama, aravuga ariko ngo ubu sinareba Yesu, sinamureba mu maso yiwe. Ngo ariko ngo ageze ahantu bari ngo bari bamukozeho uruziga, ariko ngo ijambo ryanejeje ni rimwe cyane. Zakayo aravuga ngo sinabasha kubona uyu mugabo wita Yesu, kuko abantu bamukeneye ni benshi, kandi nanjye uyu munsi byange bikunde, nanjye ndashaka kureba Yesu. Bibiliya iravuga ngo Zakayo agakiza kari katashye muri we. Ndagira ngo nkubwire ngo Zakayo aravuga ngo bano bantu ntabwo batuma nireba Yesu, kandi mfite ishyaka ryo kureba nde? Yesu. Haleluya. Uyu munsi ushobora gukizwa uvuga ngo ndashaka gukora kuri Yesu, nanjye ndashaka gukora kuri Yesu. Yesu akwiyereke, Yesu akwiteho nk'uko yiyeretse Zakayo. Hanyuma ngo Zakayo aragenda ngo batange imbere, ngo arangije ngo asanga igiti, ngo abona igiti cy'umuvumu. Haleluya, niba uri kubyumva, haleluya, Imana ishimwe. Hanyuma ngo Zakayo icyo giti cy'umuvumu ngo aracyurira, ngo amaze kucyurira, hanyuma ngo acyuriramo hejuru, ngo aragenda ngo abunda hejuru, aravuga ngo noneho ngo bano bantu ndebe, nari mugufi kuri bo ariko mbaye muremure kubera Imana. Aravuga ngo shaka kureba Yesu. Uyu munsi urumva wikeneye kureba Yesu, uyu munsi urumva ushaka kureba Umwami Imana n'Umukiza. Uyu munsi kugira ngo ubone Yesu nta yindi nzira uraza gucamo, ni ukwihana gusa. Imana iravuze ngo tera intambwe imwe yonyine, iratera 99 izo gusanga. Kugira ngo rero ibyo bintu bigereho ni uko uca bugufi byonyine, ni ukwihana ibyaha, ni ukumaramaza ugahereza umutima wawe Imana. Si ugukunda cyane, si ugutendeka cyane, si ugusambana cyane. Nagira ngo nkubwire ngo kubaho wenyine, kubaho uri mu mpamvu bimeze gutyo, Imana igiye kugutabara. Ariko niba ushaka kumva Yesu n'Umukiza, genda utange abandi imbere, uzamuke imisozi, uzamuke ubutayu, ujye mu nsengero, uhamagare Imana, ukizwe. Izakugira neza, izakwibagiza umubabaro, izakwibagiza agahinda, izakwibagiza ibibi, uzaburara Imana izakwibuka. Wari warambaye ubusa, ubona Imana iri kukwambika. Wabonaga bidashoboka, inshuti zakuvuyeho, imiryango yagiye, ariko umva ukuntu Imana ivuze. Iravuze ngo nubwo bimeze. bimeze bityo, nubwo byari byarabaye tukutuku, ariko ngo Imana izabihindura umweru, bitangire guhinduka nka sherege. Ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Riravuze ngo naho wabona ko bikomeye, nge nzabyoroshya bihinduke bitoto. Riravuze ngo naho ubona byaba ari birebire, nge nzabicisha bigufiya, birangize bibe bigufi. Nubwo wabona ari bigufiya, ariko Imana izabishyira hejuru, bizamuke bigaragare hejuru mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo Zakayo aragenda. Zakayo ngo yurira igiti kirekire cy'umuvumu. Haleluya, haleluya. Zakayo amaze kurira igiti kirekire, aragenda ngo akicaramo, aravuga ngo shaka kureba Yesu. Nawe urashaka kureba Yesu, nawe urashaka kureba Yesu nk'umukiza, urashaka kureba Imana, nawe gira ahantu ukora. Kuko Zakayo akimara kura ngo Yesu ahageze, mvugira ngo Yesu ahageze. Yesu ahageze. Yesu ngo ahageze ngo ntiyagutambuka biranga. Arangije ngo arebe hejuru, ngo asange umugabo bita Zakayo. Haleluya. Urahita uvuga izina ryawe. Yesu wageze ngo ahasanga Arufose. Yesu ageze ahasanga izina ryawe. Yesu ahageze, uko ahageze ntabwo ariko abisiga. Yesu ngo ageze kuri Zakayo, aramubwira ngo Zakayo, humura, uyu munsi ururuka, ndaza kurara iwawe. Hanyuma babibonye abari baraho, baravuga ngo nimurebe Yesu. Yesu ngo agiye kuraka umunyabyaha, agiye kuraka umusambanyi. Hari nkuzana ijambo rivuga ngo uyu munsi bari bazi ko uri umusambanyi, uyu munsi bari bakuzi ko uri umuntu mubi, uyu munsi bari bazi ko uri umurozi, ariko Yesu ngo ageze iwawe ngo abihindura bishyashya. Ngo ariko Yesu ngo ageze iwawe ngo abihindura biki? Byari ufite byari umutuku, ngo abihindura umweru, bisa nka serege. Imana ishimwe, amen. Amen. Hanyuma ngo Yesu ngo arambwira ngo ururuka, uyu munsi ndaza kurara iwawe. Imana ishimwe. Hanyuma Zakayo ngo arururuka. Zakayo ngo aramanuka, ngo ahobera Yesu. Hanyuma ngo Yesu aramubwira ngo humura. Yesu, hanyuma Zakayo aravuga ngo bitewe n'uburyo akozwe n'umutima w'Imana ku mutima we, aravanga abo nambuye bose. Haleluya. Amen. Ndabasubiza ibyabo nagize gute? Nabambuye. Amen. Ndabasubiza ibyo nagize gute? Nabambuye. Ndetse bakubira inshuro zingahe? 7. Haleluya, haleluya. Abapfakazi ndabahereza ibyabo, abo nanyaze mbahereza ibyabo. Ariko si we wari ubikoze, ni Mwuka yari yaratashyiwe mu mutima we. Ndagira ngo ubwire ngo nubwo wabonaga bidashoboka, nubwo wari umusinzi, nubwo wari umusambanyi, nubwo wari umujura, nubwo wari umwicanyi, nubwo wari umurozi, nubwo wagendaga nijoro, nubwo wakoraga ibidahesheje Imana icyubahiro, ariko uyu munsi Imana iravuze ngo ururuka, uyu munsi Imana irarara iwawe. Kingura umutima wawe, kingura umutima wawe, Imana ibashe kwinjiramo nk'uko Imana yinjiye mu mutima wa Zakayo. Zakayo Imana ikamugirira neza. Hanyuma hari irindi jambo nasomye tuvuye kwa Zakayo, hari irindi jambo ryiza nasomye cyane cyane. Yesu ngo nuko igihe kigeze cyo kumubamba, ngo nuko baramujyana, bamujyana ku musozi bari barabambyeho ibisambo bingahe? 2. Hanyuma ngo Yesu bamubamba hagati. Kimwe ngo kiravuga ngo niba uri umwana w'Imana, ngo ikize nawe udukize. Hanyuma ngo cyari kishyize hejuru. Ikindi ngo kiramuhindukira, kiramuganga, ariko dada, nubwo bakubambye urazira ubusa, nubwo bakubambye urazira ibyaha byanjye. Ariko kimuga ijambo rikomera, amubwira ngo yero Yesu, ntuzagera imbere y'Imana Data wa twese, uzanyibuke mu izina rya Yesu. Amena, amen. Amen. Nzanye ijambo rivuga ngo Imana irakwibutse. Nzanye ijambo rivuga ngo nubwo wari umunyabyaha, Imana ikwitayeho. Nzanye ijambo rivuga ngo nubwo wabonaga bitari gukunda, biremeye. Nzanye ijambo rivuga ngo nubwo wumva utagomba gukizwa, ariko urakijijwe. Nzanye ijambo rikubwira ngo humura, Imana iracyagufiteho umugambi. Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Nubwo uri gusama, ariko Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Nubwo uri kwiba, ariko Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Nubwo nawe bitari gushoboka, ariko Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Imana ishimwe. Iryo ryari ijambo ry'Imana. Turarangiza dusenga. Ndagira ngo umuntu ugiye kuwumvisha ino jambo, niba wumvise Imana igukoze ku mutima, ndagira ngo upfukame dusenge, kuko Imana igiye gukorera muri iri jambo nk'uko yakoreye muri Zakayo, nk'uko yakoreye muri iki gisambo, igisambo kikabasha kubona ijuru. Rero tugiye gusenga Imana, tugiye guhamagara Imana. Imana na Mwuka Wera bize biganze mu buzima bwawe. Ushobora kuba wari urwaye, turagusengera. Ushobora kuba wari ufite ikibazo, turagusengera imbere y'Imana. Ushobora kuba wari ufite icyifuzo, ushobora kuba wapfushaga ubukwe, wari umukobwa upfusha ubukwe 5, upfusha ubukwe 6, bijya kugera ku munota nyuma ukabona birapfuye. Ushobora kuba wari umusore watereta bikanga kubera inyatsi z'iwanyu, ariko ngiye kugusengera inyatsi zikurweho, ubone imbaraga z'Imana, ubone ibirori by'Imana. Imana igukorera ubukwe wa mukobwa we, Imana iguha umugabo wa musore we, Imana iguha umugore wa mubyeyi we, Imana ikubakire. Haleluya, haleluya. Imana ikora iby'imbaraga nyinshi ku buzima bwawe, Imana ikora iby'imbaraga nyinshi. Abana b'abantu bari baraguteye barakugarukira, abavuze ko bidashoboka bone birashoboka mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga. Uri data mwiza, urakiranuka, urafatika. Dusomye ijambo ritubwira ngo Zakayo yaribaga, Zakayo yari igisambo, ngo ariko umugeze imbere uramubwira ngo baho. Imana iravuze ngo ni muwe mu izina rya Yesu. Turasenze cyane, waba uri umukobwa, waba uri umupapa, waba uri umusore, waba ufite uburwayi cyane umaze igihe kirekire, ariko umva ukuntu Imana ivuze ngo iraguhembuye. Imana izanye ijambo ry'Imana rikubwira ngo iraguhembuye mu izina rya Yesu. Akira ijambo ry'ihumure ko Imana igukijije. Pera wa sire dragide bone wa era heta sara gide bone wa. Imana ishimwe. Turasenze imbaraga z'Imana zigomeze zimanukire muri twebwe, zimanukire mu bakobwa, abaduteza amatwi, ab'iburasirazuba, ab'amajyepfo, amazaruguru, abo mu Rwanda, bari hanze muri Amerika, hehe na hehe bari kudukurikirana kano kanya. Turasenze cyane mu izina rya Yesu. Genda ukore mu Rwanda, genda ukore muri Amerika, genda ukore mu majyepfo, genda ukore mu mazaruguru, genda ukore mu burasirazuba, genda ukore iburengera bwaryo mu izina rya Yesu Kirisito. Imana ishimwe. Ndabona Imana ibikora, ndabona Imana ihindura amateka. Imana ibihinduye bishyashya, nubwo byari umutukutuku ariko ibihinduye sherege. Turasenze cyane, niko ijambo ryatubwiye. Twasomye Nahumu ibice byaho 2, umurongo watubwiye ngo dore mu mpinga z'imisozi ibirenge byuzanye inkuru nziza, bikamaze ibyo gukiranuka, ngo Yuda ikomeze buriza byera, higwe imihigo yawe yahize, kuko Uwiteka Imana amaze gukora imirimo. Mbonye ayikora, mbonye wari igihe kirekire urwaye, ariko Imana iragukijije. Ngo nuko Yesu ageze ku kidendezi yasanze umurwayi, ariko Imana imwitaho, Yesu ngo aramukiza, nawe arahise agukijije. Akira gukira, akira gukira, akira imbaraga z'Imana, akira imbaraga z'Imana. Waba urwaraga, ariko Imana iragukijije. Waba udakora ubukwe, ariko Imana iguhaye ubukwe. Waba utubaka, ariko Imana iguhaye kubaka. Waba uzerere mu ngo 5, ugeze mu ngo 6, ariko Imana iravuze ngo akira ubuzima buzima, akira aderese y'ubuzima, akira aderese y'urugo, akira aderese yo kubyara. Waba warashatse ariko umaze imyaka 5 nta rubyaro, haleluya, haleluya, ubona bitari gushoboka, ariko Imana iravuze ngo iguha urubyaro. Imana iguha urubyaro, Imana iguye kubyara, iguye kubyara amaso ya Penina, iguye kubyara amaso ya Penina. Wari Hana, ariko Imana ikugeze, haleluya, haleluya. Wari Hana, ariko Imana igukuyeho Penina. Hari Penina wakuzengereje, Penina w'umurozi, Penina, haleluya, uwo Penina Imana imugukuyeho, Imana ikugeze Hana, iguye kubyara, iguhaye ijambo, iguhaye ijambo, iguhaye ijambo mu rugo iwanyu. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana inezerwe. Tasala gide bone wa eniwa egide bone fo tasala bini gide bo enedro. Mbonye ineza y'Imana ikora imirimo, ikora imirimo mu Cyumba TV. Era sala gide bone wa era. Mbonye Imana ibigenza neza. Imana ishimwe. Urakoze kumvishe gusenga, urakarama kandi urakabyana mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen.